Ugiye kunjyana mu Ndagutaba uko byagenda kose. Ese mama wamvuyeho? Byihanganira, reka reka reka. Mama, winjyana muri iki gishyamba. Ahubwo Uziko agiye kumwica? Yesu we! Aba hano mwiriwe, chérie. Allô, allô. Ko batavugana? Davina, ah, yambaga chérie. Amakuru, amakuru? Umeze neza? Ko nasuhuzaga ntimwumvugishe? Wari uhugiye mu duki? Eh, wari uri mu turimo. Abandi se bariyo ko batari kuvuga none? Urumva hakora na mama wawe na nawe yagiye, ariko wewe nta kibazo rwose, umeze neza. Wariye? Ko ndeba noneho wakuze, akobwa kanjye rwose, ndabona warakuze. Ku ishuri biragenda? Eh, ubu uri amahoro ntacyo. Ariko mama yese yagiye? Ntufitanye nawe, urumva neza sha. Reka nze nkwereke, reka nze nkwereke sha. Ayiwe mama we! Mwana we! Ikintu mfitanye nawe ngewe, reka nkwereke sha. Dore imbere wahereye unzengereza, nta soni. Reka nkwereke, nta mikino ngewe nzagirana nawe. So nakumbaza nzamenya uko wisobanuraho, cyangwa nawe azasubire kwa nyina aho yavuye. Mama! Urumva? Ayiwe! Mama, uri kumbabaza. Aho ngaho nze kanya nawe nishaka ncukure paka aho nshaka mpageze, nta mikino sha. Yewe, ncukura paka mpageze, paka mpageze sha, paka. Ariko nta mikino ndafatanya nawe. Noneho uzongera unzengereze, wenda ndaba ntujeho kangahe. Ah, reka mbe nicare hano hanze, harashyushye hano hantu. Ah, ndebera amazi sha, ndebera amazi uzane n'inywere, ndumva inyota imeze nabi n'ubu bushyuhe. Yavukiriza amazi hano nkuremo kino gipira, harashyushye. Ah. Mawe ngo yagiye hehe? Ntabwo mbizi. Akubizi? Yagiye atakubwiye? Nta murumuna wawe? Mm. Yego mana. Ako bagiye mu kanya wenda. Bashobora kuba bagiye no guhaha. Eh, okay, nta kibazo none. Ndabona umajije kugenda ubyibuha. Ubu se wariye, baguhaye ibiryo, wanyweye icyayi? Yego, ndarya. Imigati baracyaye, wa muntu aracyaza nta mugati mwiza. Atubarira ku pepo. Eh, okay. Ako ni sawa none. Yego. Bajya bakubeshya ba bantu birirwa batubwira ngo turasa. Urabona iki gisura gisa Yego, nini? turasa. Aya, Inzobe. Ese urabona ahari inzobe? Mu maso se. Aha se we turasa. Eh, aha ntabwo Aha dusa. ntabwo Ah, dusa. umusatsi. Eh, umusatsi, Turasa. ariko ntabwo dusa. Ingoyi. Ntabwo dusa rero. Kuva nta bwanwa ufite ntabwo dusa. Kandi dusa. Gusa uri umwana wanjye, ndagukunda, ariko ntabwo nsa nawe. Kubera se. Nyuma mama ya telefone yayisize. Nahise ubwo aba yagiye nta telefone ajyanye. Agira ngo biri buze kugenda gute? Abantu bamukenera nk'ubwo yataye telefone mu buhe buryo? Genda urebe iyo telefone yizane. Ah, yego. Hari nzi ngaraye. Utayizanye se? Yizane ndebe uwo muntu uri kumuhamagara uwo ari we. Izane, izane. Mwese basiga telefone akigendera. Mama ngeni, ngeni. Alice. Alice from Alice, Alice. Cyana uzaboreramo hano, uzaboreramo hano, nta n'umuntu uzakubona ahantu nakujyanye, niyo bigwa urumva warwanawe. Gumaho ndaguhamije nanjye ntabwo nkina, dore imbere wanzengereje. Harimo uyu munsi ibyo bwitwa uyu, sibyo? Ariko nanone ejo bukongera bukajya kwitwa ejo, sibyo? Ndashaka ko uzaba umukobwa w'icyitegererezo cy'ejo hazaza, sibyo? Ku buryo buri muntu uwo ari we wese azajya kureba akagutangaho urugero, sibyo? Buri mwana uwo ari we wese akagutangaho urugero, sibyo mwana wanjye? Sibyo? Uranyumva se Pasi? Sinzi ukuntu bimeze. Urumva mwiza. Urumva urimo kuvuga nk'ugiye. Ngiye kugenda cyangwa gufungire musinzi. Urakoze cyane, sibyo? Nkunze ko ufite n'ibitekerezo. Uyu munsi ushobora kuba ndi muzima, ariko ejo birashoboka ko ushobora kubyuka napfuye, sibyo? Ni ahantu ngiye kujya wibuka ko ufite ubwoba, wibuka ugize ikibazo, sibyo? Aho ibintu byose umuntu arabiteganya muri ubwo buzima niko biba bimeze, sibyo? Reba, sibyo? Ibintu byose umuntu arabiteganya muri ubwo buzima, sibyo mwana wanjye? Ejo n'ejo bundi nshobora kuzaba nagihari. Ngo iki? Ejo n'ejo bundi nshobora kuzaba nagihari. Sego muzaba wagiye. Nzaba mpari, ariko urumva nyine ibintu byose umuntu abiteganya. Nshobora kuba nagihari ejo n'ejo wenda narapfuye cyangwa se naragiye mu kazi runaka, sibyo? Ariko ikintu nshaka kukubwira ni iki ngiki: shaka ko aho nzaba nari uzahambera nk'umwana wanjye w'imfura, sibyo? Uzahambere nk'umwana w'imfura, ubwo uzaba wagiye mu kintu cyanjye, sibyo? Kandi ikindi usaba kugira umutima ukomeye, kugira umutima wo kwihangana. Ubuzima ubwo aribwo bwose waba ubayeho, uzongera kwihangana. Ese uko muzahurira? Ubwo nyine sinzi, gusa nta kibazo, sibyo? Nta kibazo kandi ukoresha, sibyo? Gusa uzakomere mu buzima uzaba urimo igihe ntahari, uzakomere, uzashimirize kandi urusheho gusenga, urusheho gusenga, kuko gusenga nibyo bidukura mu kibazo runaka kikatugeza ku gisubizo, sibyo? Yes, aho uzasenge wishingikirije ku Mana yonyine, niyo izagukura mu bibazo byose uzaba urimo, sibyo? Kandi uzirikana ko n'abandi bose nzaba ndi gukunda, nzaba ndi gukunda cyane, sibyo? Uzabikurikiza. Ese mukuru muzaba mutawe icyizere. Ariko mama, noneho kuri kugira icyumweru tuzagende kuri pisine, niturangiza turye inkoko, oya tuzarangiza. Nindera Alice, Alice, Alice. Se nk'ubu yasize telefone kanumva arimo. Halo? Halo. Halo. Oui, bite? Amakuru yacu ni meza. Inde? Urinde wowe se? Urinde wandeze ko ndeba ubu nguri Alice w'umugabo abaho. Ntabwo mbyumva. Wowe urinde? Ndumva njye mpamagawe na Alice. Alice w'umugabo niko usigaye, niko mwitwa se? Ntabwo ndi kubyumva. Alice manza, ariko hari ibyo nashatse kwiringira, manza narinjire neza telefone mwana. Alice w'umugabo si ukunjijisha. Ndaza kubijyamo ariko 0 7 8 700 9. Ndaza kubikurikirana ariko nta ce n'est pas possible. Alice wanjye hakahamagara umugabo. Nuko mwana none jyana aya mazi mu nzu mwana, genda ubike amazi ufite igikombe. Nabashije gusobanukirwa Alice ariko nkabona impamvu, nkabona rata si umugore ko ndamwizeye ko nta kintu mama koko. Ese ubu mada urabikora koko? Ntabwo ndi kubyiyumvisha. Mada ushobora kuba usigaye unca inyuma, gusa bibaye ari nabyo Imana ikubabarire pe. Ariko buretse ndaje nshaka ikintu mbikora ndakwereka. Ndaje duhangane buretse, ndaje nari narakoroheye ndakorohera, ntako njye najya numva yuko uri umubyeyi wo kurera abana. Ariko buretse njye nawe hasi hejuru, buretse ndaje ngushakishe kandi nzi ko ndagufata bitari kera. Iyi nimero nzo ndebe ko iba kuri WhatsApp, birasoza amenye uwo ari uyu muntu. Si uko k'uyu mugore. Biteze. Sawa. So waje byari ubundi. Abana bari hese? Nabasize hano ubwo rero ntabwo wabasize hano. Nabonye umwe. Abonye umwe ariko Tracy ntabwo namubonye. Rwose nabasigaye. None se Tracy akaba ari hehe nyine ko ntamenya? Tracy. Davina. Ko nagusiganye na Tracy yari hehe? Ntabwo nzi aho yagiye. Yagiye sangahe? Yagiye ukimara kugenda. Nyine none se gute nyine nagusize mu rugo abana ugasanga banyanyagiye. Nese njye ndeka gukora ibyo nkora ngo ni Tracy. Ariko ubundi wabonye ari we uvuga wenyine, hano niwe uhari gusa. Nese ko namusize hano n'undi mwana, kuki undi mwana watagiye? Warangiza ukaza umbaza ngo tureze tureze. Ubwo nyine yijyanye aranigarura. Ato, ubundi ntukawumbaza n'ibyo ngibyo. Turezi nta rindi zina uzi kuvuga, ni turezi turezi uzumbaza. Kutabajije njyewe se umbaze ngo amakuru yawe ibiki n'ibiki. Ega madamu, ngomba guhangayikira abana. Akajya. Nubwo namwe mba mbahangayikira, ariko mugomba. Murindire nyine arizana, n'ubundi amenyereye kwijyana akizana. Ariko se, Si by'ubuvuga ni iki? Akagenda. Wirakara chérie wanjye. Turesi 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 yabaye turesi. Ngo se nyine wirakara, wirakara. Akava. Ntabwo Ubu se mushaka. undi mwana akaba atabunze. Ya nyine nuko nari mukubaza. Undi wakagenda. Nuko nari mukubajije, ariko Dore sigaye yaramubwira agasuzugura noneho. Nimba ari wowe ubimutoza mu gihe nahari igihe muba muri kumwe ntabwo mbizi. Ntabwo ari nta Uriya mwana mubyeyi amaze watoza umwana kunanirana kugira ngo rwose. asuzugure. Ngo reka Nawe reka warangiza tubyibone, ukaza uvuga reka ngo tubireke. turezi Ngaho turezi tuza, turezi. tuza. Ubundi kaba atabunze. Tuza. Tuza rwose. Uriya mwana nubwo nkunda kumukubaza, yego ndamuhangayikira, ariko Kuki se udahangayikira undi? Mwese ndabahangayikira. Akagenda. Oya, mwese muri umuryango wanjye, ari wowe uri amaraso yanjye, nura ni amaraso yanjye, nunkubajije ni amaraso yanjye. Sibyo mugore mwiza? Ndabakunda pe, ndabakunda kandi Wajya uza uvuga ibindi ukareka kumbaza ngo turezi. Mbasa amakuru yanjye mwari mumeze mute? Tuza tuganire. Suzi ko mukunda. Turi aho nyine tumeze neza. Nta kibazo mwana. Nasanze Kazana ni muzima na Teresa nizeye kuko ari muzima, nawe umeze neza. Tumeze neza. Mumeze neza nibyo byiza, nibyo mba nifuza. Niyo mpamvu bumva mpangayitse nza mbaza mumeze mute. Nkaba ntareba David nagenda nkamukubaza. umuntunganyiriza amazi nze noga. Kandi ndabona uturimo tuba twakwishe nyine. Imirimo iba yanyishe. Ariko ni niwe mugore mwiza wo Warangiza gukorera ukaza urugo. umbwira ngo turesi turesi. Bya turese tubiveho, sibyo? Sibyo chérie? Turatuje. Aho umbwira ibindi bya turesi uba ubyihoreye araza kwizana. Ariko ndabona utanameze neza, ntabwo nzi ikibazo ufite pe. Meze neza. Ndeba hano, utameze neza wabaye iki mugore mwiza? Mugore mwiza, jya umbwira. Nta Sinjya kibazo kukubwira mfite ibyawe, yewe. Nta ibyawe kibazo nanjye mfite. nkakubwira ibyanjye. Nta Uratuje, nta kibazo kibazo? mfite, ndatuje, aho mbwira. Tuje ni byiza. Ahubwo Gusa telefone amakuru yawe yawe. wayisize. Nabonye hari umuntu wigeze kugushaka, yahamagaye inshuro nyinshi nyine. Telefone ukunda kuyisiga. Ese ko nari ndi mu kazi nyine, urumva nari kuyijyana? Umuntu bita Alice wanjye yahamagaye, ahamagara inshuro nyinshi nyine ndamwitaba, ariko Alice nyine ahamagaye, Alice ndamwitaba, numva ijwi ariko simbizi na n'ubu ndi kubyibaza, numva ntabwo ndi guhuza Alice n'uwo muntu. Twamwitabye aragera igihe aragenda. Wamwitabye?